Twabonaga kujya muri website ya TMP cyangwa se kuba wakwinjira muri application ya TMP byari byanze neza cyane 100%, kuko nanakoze n'akavideo ndimo kabereka ko kwinjira muri website yabo byanze. Kubikuza, abantu benshi cyane bamaze iminsi barimo barira bavuga yuko kuba wabikuza amafaranga yawe muri TMP byanze pe. Ariko uyu munsi wa none, muri iki gitondo, mbyutse nsubira kuri website ngira ngo mbanze koko ndebe koko niba ino TMP yaba yafunze cyangwa se niba ino TMP yaba itakiri ku isoko ry'u Rwanda, nyuma yo kuba twarahawe itangazo ryavugaga yuko TMP itujuje ibyangombwa byo kuba yakorera ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko uyu munsi wa none naje kuba noneho mba nasubiramo muri website yabo, ndafungura, ndareba, mbona birimo birakora, mbona ukireyemo account byakunda, mbona kuba wakwinjiramo ukajya mu gice cyo kuba wabikuza amafaranga yawe cyangwa se umugabane wawe, mbona byakunda. Ariko nongera kubwira abantu yuko nyine niba twarahawe itangazo yuko ino TMP itarimo gukora cyangwa se ino TMP ikora idafite ibyangombwa, ndagira ngo mbabwire yuko mugomba gukomeza kuba mwabyitondera kugeza aho muzabona itangazo riri official rya TMP ivuga wenda ko yabonye ibyangombwa cyangwa se ko yabuze ibyangombwa burundu. Abantu bagiye bashyiramo amafaranga yabo hano muri TMP, abantu baguzemo imigabane, abantu baguzemo umugabane wa mbere bari mu byiciro, icyiciro cya kabiri, icyiciro cya gatatu n'icyiciro cya kane, kubikuza bo byanze. Ariko amakuru arimo agenda acaracara hano hanze ngo ni uko abantu bari mu cyiciro cya mbere bo kubikuza birimo kwemera, kuko urumva abantu bari mu cyiciro cya mbere bo ni nyine nibo ba admin cyangwa se nibo bakereye umushinga. Rero reka tube twarebera hamwe noneho turebe uburyo kwinjira muri TMP uyu munsi wa none uburyo bihagaze cyangwa se uburyo bimeze, ubundi ahasigaye tubone kuba twafata umwanzuro wa nyawo. Ya TMP, tube twareba uburyo bimeze cyangwa se turebe uburyo bihagaze, turebe koko niba koko TMP itarimo gukora cyangwa se niba ku munsi w'ejo yari yadukinishije, ariko uyu munsi bakaba bagarutse kuba bakongera bakaba bakongera ku murongo. Turi bwinjire hano muri Chrome, turi bwinjire muri Chrome, ubundi ahasigaye niturangiza turi buhite twandikamo iri jambo, turi bwandikemo www.tmpjob.com. Murimo murabireba neza aha ngaha, nibyo turi kuba twakwandikamo, www.tmp.job. Noneho ahasigaye duhite twemeza, tube twakwinjira hano muri website ya TMP, tube twareba kuko niba TMP cyangwa se niba TMP byanze burundu. Noneho ahangaha rero twinjiye ahangaha niho barimo guhita batwereka uburyo ino TMP turi buhite twinjira ahangaha muri ino link ya mbere. Iyi link ya mbere niyo turi buze kwinjiramo. No ku munsi w'ejo niyo twakoresheje, niyo twari twinjiyemo, biranga neza cyane. Video mwayibonye ko n'ejo byari byanze. Ariko uyu munsi wa none, muri iki gitondo, mbyutse nongera kuba nasubira muri ya link cyangwa se muri website yabo kugira ngo ndebe yuko birimo gukora. Urabona yuko noneho website irimo gufunguka neza, muri ino minota irimo gufunguka neza. Urabona aha umuntu usanzwe ufitemo konte, uri buze ube washyiramo hano telefone yawe cyangwa se okay, telefone yawe. Noneho ahangaha ushyira umubare wawe w'ibanga, urahita ugaruka muri konte yawe. Ariko noneho ku bantu urabona wenda turebye mu kwiyandikisha ari ubwa mbere ugiye kuba wakwinjiramo, ukaza ahangaha kwiyandikisha, urabona yuko no kwiyandikisha nabwo biri buze kuba byakunda, kuko urabona ko website irimo gukora neza kandi irimo kwihuta cyane binarenze nuko mbere yihutaga. Noneho aha rero baraza bahita batubwira ngo kwiyandikisha amakuru ya konti. Aha ngaha rero dore bya bintu ubushize Murangira BTL yaje arimo kutubwira, arimo abwira abantu bose, arimo abwira abantu ngo ibi bintu byo kugenda ukavuga ngo wowe ngo wazanye ngo umuntu, ngo nawe ngo azanye undi, mwese mukaba mutagaranye, ngo umuntu azana undi, ngo umuntu azana undi, ni nabyo TMP aha ngaha ikora, aribyo bita piramide, byo kuba ngewe nkakuzana wowe urimo kureba ino video, nawe ugahita ugera nawe ukabwira nawe undi muntu, ukamubwira ngo nawe azajyemo, ukabwira n'undi muntu ngo azajyemo. Dore hano ukuntu hano bimeze. Aha ngaha baravuga ngo kode y'ubutumire. Aha ngaha birasaba gushyiramo kode y'umuntu wagutumiye. Ubu ngubu ntabwo nakwiyandikishamo ntafite kode y'umuntu wantumiye. Nanjye nakagombye kuba mfite kode y'undi muntu wantumiye uri inyuma yanjye, kandi ngewe kode ntabwo nyifite. Ahubwo icyo nari nje kwerekana uyu munsi wa none, nari nje kubereka yuko TMP noneho yaje kuba yakunda. Hari groupe mu kanya nari ndimo, abantu barambwira ngo babikuje nijoro saa 6 z'ijoro, ngo babikuje, ariko sinzi nyine, sinzi niba babeshyaga cyangwa se batabeshyaga. Ahubwo byatumye mpita mbyuka mvuga ngo reka nanjye, reka nongere nkore indi video, reka nongere ndebe niba koko kwinjira muri website ya TMP byakunze, kuko ku munsi w'ejo nayinjiyemo ngira ngo nkore video biranga. Rero urabona ahangaha barimo bakubwira ngo urashyiramo kode y'umuntu wagutumiye. Ubwo ni bya bintu nyine by'isheni bya kururukuru. Rule kugira ngo barye amafaranga y'abantu. Niyo mpamvu ibi bintu byo kugenda abantu batumira, uwo utumiye akaba ari uguha amafaranga, niyo mpamvu ibi bintu rimwe na rimwe akenshi bikiza abantu babimenye mbere, ahubwo abantu babimenye nyuma bifunga batari babona amafaranga. Aha urabona ko kwiyandikisha rero birimo gukunda. Aha ngaha ushyiramo kode y'umuntu wagutumiye, aha ngaha ugashyiramo nimero ya telefone, aha ngaha ukongera ugashyiramo nimero ya telefone. Ariko urabona aha ngaha nyine, hano ushyiramo kode y'igihugu urimo, aha ngaha ushyiramo hano kode y'igihugu urimo, aha ngaha ugahita hano ushyiramo nimero yawe ya telefone, ubundi hano ugashyiramo umubare w'ibanga, na hano ugashyiramo umubare w'ibanga. Urabona ko bakubwira ko ari inyuguti ziri hagati y'6 na 20. Aha ngaha ugahita ushyiramo wa mubare wawe w'ibanga washyizemo bwa mbere, ubundi aha ngaha ugahita ukanda hano submit, ukemeza kwiyandikisha. Urabona ko kwinjira muri TMP birimo birakunda. Noneho ubu ngubu website yayo irimo gukunda, ariko nongera kwibutsa abantu yuko niba baraduhaye itangazo rivuga ko TMP nta byangombwa ifite byo gukora aha ngaha mu gihugu, ari ibintu byo kwitondera. Ntihagire umuntu n'umwe wongera kuba yakubwira ngo ube washora hano muri TMP, ahubwo turi twese dutegereje inzego z'umutekano cyangwa se inzego z'igihugu zireberera abaturage, ibyo ziri buze kuba zavuga, niba ziri buvuge ngo TMP noneho yaje kuba yabona ibyangombwa cyangwa se TMP yafunze bya nyabyo, kuko n'ubundi ubu ngubu nta muntu wari watubwira yuko TMP yafunze bya nyabyo bivuye muri core team ya TMP. Ahubwo twese nta makuru turimo kugenda dukura ku ruhande, nta makuru nyine ya nyayo dufite niba TMP yafunze. Rero ku bantu bamwe na bamwe barimo bagenda babona izi video ziri ku mbuga nkoranyambaga, TV One yaraje yamamaza ko TMP ari ikigo cyiza, ariko bongeye bakora inkuru bavuga ko TMP yafunze. B Plus baraje bavuga ko TMP ari ikigo gikora neza, ariko bongeye bakora inkuru bavuga ko TMP yafunze. Rero bivuze ngo hari icyo abantu bagomba kwitondera ku makuru aba ari hano ku mihanda, ni uko ku mihanda uba ugomba kwitondera amakuru yose yose aba ariho, kuko amwe aba ari ay'ukuri, ayandi atari ay'ukuri. Ahubwo ni ukuzajya dutegereza itangazo ry'ababishinzwe cyangwa se inzego zibishinzwe zize zitubwire yuko wenda icyo kigo kirimo gukora byemewe n'amategeko cyangwa se gikora bitemewe n'amategeko, noneho tukabona kuba twashora. Nongera kwibutsa abantu yuko ibi bintu birimo bya piramide, STT na bya bindi ngo ni supermarket, ibi bintu mujye mubyitondera gakeya, kuko burya biha amafaranga umuntu wabimenye mbere. Abantu babigiyemo mbere nibo usanga babonamo amafaranga, ahubwo abantu babigiyemo nyuma barashya, kenshi barashya. Rero tuzajye tubanza tumenye amakuru nk'uko bisanzwe. Ni Tosode.